Noneho It was at this moment that he knew. Uze kumbikira utwo dufaranga rwose, mwana wanjye. Mutagiza. Sinzi ukuntu nzabyitwaramo rwose, abahungu banjye bagiye mu mahanga. Abahungu banjye babaye ibyomanzi. Ubundi si ibishyimbo, ibi bishyimbo nzarangiza kubishingirira ryari kweri? Imbwa zanjye zose ko zigiriye mu mahanga, reka sinahahiriza ingegera buri munsi zirirwa ziri kurya, ziri kunywa. Ubwo si ibi bintu umuntu yazabivamo we? Abanyamahanga b'abana, abanyamahanga rwose bo ibyabo simbi. Urabona ndi kujyana ifumbire mu murima, ibindi biri kuri ibishingirizo, ndimo gushingirira buri munsi. Isura ibintu wabivamo rwose babyeyi. Ariko mana yanjye, iyi ngegera yiriwe ahangaha bitesha igikobwa. Hours later. Rwose ndabona wadusuye, nta kibazo mwana wanjye, nangwa nawe urakagira Imana. Ariko mukobwa wanjye, nangwa nawe sha mukobwa, nangwa nawe sha mukobwa, ndabona ni ukuri kw'Imana, nangwa nawe inyuma imbere ni heza, ni ukuri kw'Imana imbere ni heza hawe. Mu minsi iri imbere uzaba rwose uri agakumi. Urabona uyu muginga ngaramirika uyu mushenzi, umusenzi. Ariko sha ibyo bintu ntanabikubujije, ibi bintu aka gasenzi sinabikabujije. Urabona ngo urambandagaza hasi wakaginga. Ngiye guhamagara bakuru bawe, ibintu nkoreye ntabwo nabyihanganira wagasenzi. Ihangane musaza. Uranyihanganisha umusaza n'isogokuru wawe wakaginga. Ariko ubundi iki cyana kizanyica, cyana kiza. Umva mukobwa, mukobwa, anda hano nkwitumire yatasha mukobwa wawe. Ariko wajyana we, wajya mu mirimo wajyana we, natana nkwitumire sha. Ngaho rero ndebera agasabune, mvuye mu murima maze ngira ute nkarabe mukobwa. Ngaho genda undebere mukobwa. Urata mwana wanjye, ncira akabasa ahangaha, rata mwana wanjye nkarabe, ndashaje mwana wanjye. Aka gakoni se uragira ngo nkaguhaye ntinagwa? Urazana agatebe wicare hano, maze nguhe kano gakoni kuko nahita ngwa mwana wanjye. Mukobwa wanjye rero, izina ry'Imana, ndigira hino rega, nahita ngwa mwana wanjye, ndigira hino rega. Mpereza utwo dukweto turi aho hirya mwana wanjye, ureke ziriya ngegera ziba zaransize zikajya. Akira aka gakoni mwana, urumva neza? Urabona kera nanjye naratwikaga, ntibakanyemereho, natwikaga nk'abaroki ba Junior Kimomo. Abo baroki ntabwo bangeragaho, njye naratwikaga mwana wanjye. Ntukabone nshaje ngo ugire ngo njye sinatwikaga mwana wanjye. Ubwo rero iyo ndimo gukaraba shira amaguru muno mwana wanjye. Urumva mukobwa, ukabona umubiri rwarabaye gutya, ugire ngo sisi natwikaga nka ba Rokiki mwoma abo ngabo mwana wanjye. Urabona yewe natwikaga rwose, ntubone ngo nuko ngo umubiri ushaje gutya, naratwikaga mwana wanjye, naratwikaga mwana wanjye. Igihe cyacu natwe buriya twari amabuye, twaratwikaga rwose, twari amabuye. Ari ubu ngubu mwana wanjye, kera narashingaga, nari amabuye mwana wanjye. Nuko ari ubu ngubu, kera naratwikaga, nari amabuye. Yewe mwakurimo kunikanga, ariko mana yanjye muzehe wowe komereguka. Ntabwo tubikoze murashaka kunyica mwese, nawe urashaje. Sinzi ukuntu mukoze, ntabwo kunyica koko mwabana banjye mwe. Icara neza muzehe. Kino zose uguye hasi, murashaka kunyica. Urabona rata igikobwa nubwo muri umusaza agafurere kawe nakazanye mwakire, nubwo murimo mumbona ubu ngubu, natwe kwambike. Hari igihe cyanjye cyageze rwose, nkaba nanjye ntwika abana banjye. Andasha anda uzanire mwana wanjye nawe se, ubundi ngo kiba kibi kikaba icyawe, ariko ndagutumye mwana, ugiye kurubaka agatanda mwana wanjye uzanire asa yanangaye uretse, ariko wakijura we, ba witonze wakijura we, imico mibi ndabizi urayifite. Kumpaye make andase genda uzanire sha, ngaho genda. Naho ubundi nubwo kiba kibi kikaba icyawe, genda uzanire akatabi wavana we n'intebe. Genda genda ubanguke akayose, ubanguke, ariko uce no kwanuza umubwirire ngo dushingirizo twabaye dukeya, ujye no kwanuza umubwire ateme cya giti, ubabwire ngo yaze ya migozi bazayice bajye kuyitera mu karambo. Ngaho genda wacyana we, ase kutumba warwana we, genda. Rata mukobwa wanjye, nagiraga ngo kiriya cyana kigende, urumva sha mukobwa wanjye, noneho uze kumbikira utu dufaranga mwana wanjye, urumva sha mwana wanjye, ariko ndagira ngo mbe twa dukweto mwana wanjye. Noneho It was at this moment that he knew. Uze kumbikira utwo dufaranga rwose mwana wanjye.